Toka, toka. Arambwira ngo genda ujye ahantu runaka. Nahageze nsanga inzoka ziri kuriya mugabo, zamwizingiye mu ijosi. Ameze kuri. Ameze kuriya. Dore uburyo yabaye rwose. Muganga niwe wari wagize ute, wari wambwiye ko biriya bintu mbikore nk'uburyo nabikoze, kandi nabikoze byagenze neza nk'uburyo yari yabintegetse. Yahageze mu gitondo, dore yahiriwe none dore zamukubise hasi. Ubu bujura rwose, ariko uyu muganga natwe tugiye Moto yanjye rwose, iriya ni moto yanjye. Nk'uburyo yabintegetse niko byabaye, ni moto yanjye, ndakumva. Ni moto yawe? Ni moto Wari yanjye wazi igihe rwose. kingana iki warayibuze se? Iyi moto yari ataramara amezi 6 rwose. Yes, reka nizere ko umeze neza aho dukurikirana umunsi ku munsi. Wakoze subscribe, n'ubushimiye cyane. Aho utarayikora, uyu ni umwanya kugira ngo uyikore ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye, bari mu bice bigiye bitandukanye. Murabizi, ni bucece mu gace mwami byahishuwe ni ikibazo nk'uko bisanzwe bibakurikirana hirya no hino. Hari inkuru rero, umuntu wampamagaye ambwira ko agiye kudusangiza inkuru, nk'uko muri kureba ku mashusho yacu turimo tugenda turi kwerekezayo. Iyo nkuru ngo agiye kudusangiza, yanyuraga ambwira ko santere si iyi ngiyi ibura, reba hari abantu benshi, ambwira ko hari inkuru agiye kudusangiza ubu muri aka kanya. Rero sindamenya hehera, nze mbaze abantu, we mbaze abantu aha ngaha ukuntu bimeze. Mbaze parike kanuma vamo, mbanze mbaze tumenye ibyo ari byo. Aha ntabwo by'ubugire rero umunsi ngo mubaze se bimeze bite se? Ni sawa, ni sawa. Bimeze neza? Nta kibazo, nta kibazo. None se ahantu ngo habaye inkuru idasanzwe aha ngaha ni hehe? Dore ni hano hirya, ni hano hirya. Hari umugabo bafashe wibye moto, amuteza injuga. Ngwino mpakwereke. Bamuteze inzoka? Aha ngaha, ngwino mpakwereke, ni aha hirya. Bamuteje inzoka? Bamuteje inzoka rwose. Reka ze tujyane, reka ve mu modoka. Nyamara wikuraho kamera, wikuraho kamera, reka nze parike neza, parike fresh. Ubundi reka parike neza, ba hafi, ba hafi, umva se. Yego. Tujyane. Bamuteje inzoka. Sanze byagize. Umusaza Imaze igihe kingana gute, musaza? Bimeze bite? Ngo bimeze bite hano? Hano hano hirya ngo bafashe ngaho hirya. Ngo bamuteje inzoka? Bamuteje inzoka hano hirya. Ni hafi aha? Ni hafi, ni hafi. Kamerama wiruke, ugasanga bigize ye, ni hafi. Ni hafi. Reka tugende turebe uko bimeze. Tugereyo. None se Yego. Ubujura busanzwe aha ngaha ra? Ubujura Burasanzwe? Basanzwe rwose, ahubwo uwo muganga wenda wabidufashijemo kw'izo nzoka. Umva, turamushaka. Gatoya mbaze, Turamushaka rwose, yego. Ni hano, ni hano, dore nguwo. Ni hariya? Niho dore. None se reka nkubaze. Yego. Ngo mwabimenye ryari se? Mwabimenye ryari? Wabimenye moto yari yarabuze. Twe twagiye umuntu bamuteje inzoka bwoko kira. Iza hano mu rutoki? Iza mu rutoki, dore ngaho, dore ni hari. Utuye hano hafi? Ntuye hano hafi ahubwo. Aha kameramani afashe, fashe neza. Musa, bimeze bite? Bimeze neza. None se birani bikimara? Hano ni ibintu byabaye by'ibitangaza rwose. Nanjye bari banyibye, nari maze igihe kirekire ndafite moto, barayijyanye, narayiparitse bahita barayijyana. Noneho nagiye kumva kuko hari umuganga nanagiyeho, arambwira ibyo ngomba gukora, maze kubikora. Arambwira ngo genda ujye ahantu runaka. Nahageze nsanga inzoka ziri kuriya mugabo, zamwizingiye mu ijosi. Ameze kuri. Ameze kuriya. Dore uburyo yabaye rwose. Muganga niwe wari wagize ute, wari wambwiye ko biriya bintu mbikore nk'uburyo nabikoze, kandi nabikoze byagenze neza nk'uburyo yari yabintegetse. Ese wowe wamubwira kujya moto bahita bamuteza inzoka kuri? Namubwiye ngo amafaranga 110,000. Ndayamwohereza kuri telefone. Amaze kuyashyira kuri telefone, arambwira ngo uzagende ufate ubutaka ubushyire ahantu runaka, namara guhagera uzampamagare, numara guhagera uzampamagare. Genda fata bwa butaka mushyiraho, ngo genda hahandi washyize bwa butaka. Yambaye kwaguye. Ngo genda hahandi washyize bwa butaka. Yamwizingiyeho nda. Yewe, nta kibazo. Kuva hano abantu bavuze ko kuva mu gitondo yari ari aha ngaha. Yari ari aha ngaha, yari ari aha rwose. Kameramani agira hino. Inzoka ziri hose. Yahageze mu gitondo? Yahageze mu gitondo, dore yahiriwe none dore zamukubise hasi. Ubu bujura rwose. Ariko uyu muganga natwe tugiye Moto yanjye rwose, iriya ni moto yanjye, nk'uburyo yabintegetse niko byabaye, ni moto yanjye, ndakumva. Ni moto yawe. Ni moto yanjye Wari rwose. umaze igihe warayibuze se? Iyi moto yari ataramara amezi 6 rwose. Niyo wari uyibuze? Niho nari nyibuze. Oya, nayiguze nari nyimaranye amezi 6 nyiguze. Noneho nari nyimaranye Yampaye nka data to ukwezi kumwe kuri konyine. mujyamo. Irimo iramujyamo. Ubwo mwaturangira. Okay, tutatute uwo muganga wabikoze biraza kugenda bite? Uwo muganga yabikoze. Yesu we, uwo muganga biragenda bite kugira ngo bimuveho? Muganga yari yambwiye ngo nimara gushira yantegetse ibintu ndi bukore, nkimara kumuha amafaranga 110,000, arambwira ngo mfate ubutaka mbushyire ahantu ya moto yanyuze iri kugenda, ndabushyiraho. Arambwira ngo uwo muntu namara kugeraho ntimukubite, singira ikintu mukoraho, ahubwo hita nyirute nihutira kumuhamagara. Ubwo rero kugira ngo miveho ni muganga twagira ute, twahamagara akareba icyo yagize ute yadufasha. Okay, muhamagare turaha tumenye ibyo ari byo kugira dusobanukirwe. Muhamagare mubwire Yego. ntayerekane telefone. Muhamagare turebe tumenye ibyo ari byo, umuntu amuvugije twumve. Abaturage bahuruye. Ngo nawe ni igikinya. Iki? Nese ubu ni iki bigusigiye? Hoya, ikintu binsigiye nuko ngewe abajura tushaka kubaca muri iki gihugu, kuko umuntu niba uguze moto yawe ugasanga umuntu arayifashe arayibye arayijyanye, ni ikibazo gikomeye cyane, urumva? Ni ikibazo gikomeye rwose. Yego. Shamana yanjye. Ariko byari bisanzwe mu bamotari cyangwa nuko? Byari bisanzwe. Muvugisha umumpe vugisha uwo muganga umumpe. Vugisha uwo muganga. Vugisha uwo muganga. Niwe muri kuvugana? Yes, hello. Rwose. Ni wa mumotari. Umwe wari wibye moto. Wa wundi wakoresha amafaranga 110,000 mu gitondo. Umwe wari 110,000 nkamubwira ngo agende mu santere yaho bamwibiye moto, umujura aba yayihagaruye. Yego ni ngewe uwo nguwo. Uwo mujura namwoherereje inzoka ebyiri, yahageze mwamubonye? Yahageze rwose, ndimo ndabona nirimbirira hari rwose umuntu, inzoka ziri kumuniga zigiye kumwica n'imisaraba irahari. Njye nari nakubwiye ko ngomba kumwohereza hano. Yego muganga. Hanyuma rero ugiye kohereza amafaranga yandi wari wasigayemo. Urayohereza kuri nimero yanjye. Ni ngiyi. Iyo nimero ukeneye niyo wampamagaraho. N'abanyamakuru bari bahageze rwose, abanyamakuru buzuye aha ngaha, bari baje n'abaturage bose bashungereye. Mumpereze. Ibi bintu bibere aha ngaha. Inzoka yomeye ku muntu na moto ndetse na moto. Ibi ni ibiki? Yewe kubanga umuntu yibye yaba ngiye mfite umuntu dufitanye ikibazo ari uguhana ndahana bereye nabi abantu bose ngiye kubafasha, waba utabyara waba ubyara ukagira ikibazo urampamagara, yaba ari n'uwakwibye, yaba uri muri Amerika waba uri mu Rwanda, aho waba uri hose. Rino ribise kuko ndeba hari n'umusaraba uruhande rwe. Ni ahantu ngewe inzoka zaturutse aho hantu bashyinguwe, ngiye ngira uko nkorana n'amahembe n'urushiko cyangwa ni cyane bidayimoni muga. Iyo umpamagaye ukambwira ikibazo ngenda gufasha, ikibazo icyo ari cyo cyose uhita umpamagara nkagufasha. Muga cyangwa ni bidayimoni byaturutse hariya mu ntuzi hari umusaraba. Ni ukuvuga ngo twe dufite uko dukorana n'imandwa zacu. Uranyumva neza? Ahubwo mufate ibishara by'amakoma. Ibishara by'amakoma. Mujugunye kuwo muntu, izo nzoka ziramuvaho, kugira uyikubita cyangwa ngo mumukubite kuva mubonye moto yanyu. Nyiri moto ahita ayisunika ayimuvana impande, ye guhita ayigendaho, ayisunika ayimuvana impande. Mbe ndetse kuyigendaho. Wowe yisunika uyivane ku ruhande byibuze igende wagize iminota 10. Yego. Yes. Toka. Toka. Biriya bintu toka sitari mu izina rya Yesu n'ibinkurikire we. Kamera twigendere.